Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mbabarira Nyagasani nagucumuyeho, mbabarira unyuhagire mpinduke mushya. Ngaha ndaje nciye bugufi imbere yawe ngo nkurangamire. Ndi hano nguteze amatwi, Nyagasani ngirira ibambe. Amasomo y'uyu munsi. Uyu munsi turi ku cyumweru cya mbere cy'igisibo, umwaka A. Turi ku itariki 26 z'ukwezi kwa kabiri, umwaka w'ibihumbi 2023. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'Intangiriro, umutwe wa kabiri, umurongo wa 7 kugeza ku 9, hanyuma tugafata umutwe wa 3, umurongo wa 1 kugeza ku 7 a. Igihe Uhoraho Imana yaremaga ijuru n'isi, yabumbye muntu mu ibumba rivuye mu gitaka, amuhuha mu mazuru umwuka w'ubuzima, nuko muntu aba muzima. Ubwo Uhoraho Imana atera ubusitani iburasirazuba muri Edeni, ahatuza muntu yari amaze kubumbabumba. Uhoraho Imana ameza mu gitaka ibiti by'amoko yose binogeye amaso kandi biryoshye. Ameza n'igiti cy'ubugingo mu busitani hagati, n'igiti cy'ubumenyi bw'icyiza n'ikibi. Inzoka yari inyaryenge kurenza izindi nyamaswa zose zo mu gasozi Uhoraho yari yahanze. Ibaza umugore iti, koko Imana yaravuze ngo ntimukagire igiti cyo muri ubu busitani muryaho? Umugore asubiza inzoka ati, imbuto z'ibiti byo muri ubu busitani dushobora kuziryaho. Dushobora kuziryaho, naho ku mbuto z'igiti kiri hagati y'ubusitani Imana yaravuze iti, ntimuzaziryeho, ntimuzazikoreho, ejo mutazapfa. Inzoka ibwira umugore iti, gupfa ntimuzapfa, ahubwo Imana izi ko umunsi mwaziriyeho amaso yanyu azahumuka, maze mukamera nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi. Umugore arareba asanga cya giti kiryoshye, kinogeye amaso kandi cyanashobora gutanga ubwenge. Asoroma imbuto zacyo aryaho, ahaho n'umugabo we bari kumwe, nawe ararya. Nuko amaso yabo bombi arahumuka, bamenya ko bambaye ubusa. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 50, umurongo wa 3 kugeza ku wa 6 AB, hanyuma tugafata umurongo wa 12 kugeza ku wa 14, tugafata umurongo wa 17. Nyagasani tugirire imbabazi kuko twagucumuyeho. Mana yanjye ngirira imbabazi ukurikije ineza yawe, kubera impuhwe zawe nyinshi umpanagureho ibyaha byanjye. Nyuhagiraho wese ibicumuro byanjye.
kwishimira ko nakijijwe kandi unkomeze mu mutima wuje ineza. Nyagasani bumbura umunwa wanjye maze akanwa kanjye gatangaza ibisingizo byawe. Nyagasani tugirire imbabazi kuko twagucumuyeho. Isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa Pawulo Mutagatifu intumwa yandikiye Abanyaroma, umutwe wa gatanu, umurongo wa 12 kugeza ku wa 19. Bavandimwe, icyaha cyadutse munsi gikuruwe n'umuntu umwe, kandi urupfu rukuruwe n'icyaha, bityo urupfu rucengera mu bantu bose kuko bose bacumuye. Koko rero, na mbere y'uko amategeko atangazwa, icyaha cyariho munsi. Nubwo ntawe cyahama iyo nta mategeko ariho, nyamara urupfu rwaraganje kuva kuri Adamu kugera kuri Musa, ndetse no kubatakoze icyaha kingana n'icya Adamu, ari we washushanyaga uwari ugiye kuzaza. Ariko ineza ntigira ihuriro n'icyaha. Koko rero, nubwo abenshi bapfuye bazize icyaha cy'umwe, ineza y'Imana n'ingabire y'ubuntu bw'umwe Yesu Kristo zasesekaye kuri benshi ku buryo busumbijeho. Kandi rero, ingabire ntiyagereranywa n'icyaha cy'umwe, kuko icyaha cy'umwe cyaciriwe urubanza rwo gucibwa, naho impuhwe zigiriwe ibyaha byinshi zigeza ku butungane. Niba koko urupfu rwaraganje rutewe n'umuntu umwe, rutewe n'icyaha cy'umuntu umwe ku buryo busumbijeho, abahabwa ineza n'ingabire zitabarika z'ubutungane bazaganza mu bugingo babikesha umuntu umwe Yesu Kristo. Bityo rero, nk'uko icyaha cy'umwe cyatumye abantu bose bacibwa, niko n'igikorwa cy'ubutungane bw'umuntu umwe kizatuma abantu bose bahabwa ubutungane butanga ubugingo. Koko rero, nk'uko ukutumvira k'umuntu umwe kwatumye benshi icyaha kibahama, niko n'ukumvira k'umwe kuzatuma benshi baba intungane. Iryo ni ijambo ry'Imana. Yesu, ijambo ryawe n'ukuri. Hahirwa abakumva muri ryo, basezeranijwe kubaho iteka ryose. Umuntu ntatungwa n'umugati gusa, ahubwo atungwa n'ijambo ryose rivuye mu kanwa k'Imana. Yesu, ijambo ryawe n'ukuri. Hahirwa abakumva muri ryo, basezeranijwe kubaho iteka ryose. Ivanjiri ntagatifu turayisanga muri Matayo, umutwe wa kane, umurongo wa mbere kugeza kwa 11. Muri icyo gihe Yesu amaze kubatizwa, ajyanwa na Roho Mutagatifu mu butayu kugira ngo ashukwe na Sekibi.
asiba kurya iminsi 40 n'amajoro 40, hanyuma arasonza. Nuko umushukanyi aramwegera aramubwira ati, niba uri umwana w'Imana, tegeka aya mabuye ahinduke imigati. Yesu aramusubiza ati, haranditswe ngo, umuntu ntatungwa n'umugati gusa, ahubwo atungwa n'ijambo ryose rivuye mu kanwa k'Imana. Nuko umushukanyi amujyana mu murwa mutagatifu, amuhagarika ku gasongero k'ingoro, maze aramubwira ati, niba uri umwana w'Imana, ijugunye hasi, kuko handitswe ngo, izategeka abamarayika bayo kuzagusama, kugira ngo udasitara ku ibuye. Yesu aramusubiza ati, biranditswe kandi ngo ntuzagerageze nyagasani Imana yawe. Umushukanyi yongera kumujyana ku musozi muremure, amwereka ingoma zose z'isi n'ubukire bwazo. Nuko aramubwira ati, ibyo byose nzabikugabira numpfukamira ukandamya. Yesu aramusubiza ati, igirayo sekibi, kuko handitswe ngo, uzaramye nyagasani Imana yawe, abe ari we uzakorera wenyine. Umushukanyi amusigaho, ubwo abamarayika baramwegera baramuhereza. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristu bavandimwe, namwe nshuti nkunda, nimugire amahoro ya Kristu. Uyu munsi twongeye kugirirwa ubuntu, twongeye guhabwa ubufunguzo bundi bushya, kugira ngo dukingure urugi maze twinjire mu cyumba, dushyikire intwaro zose zo kurwanya umwanzi, kandi tukamuhashya, tukamutsinda twivuye inyuma, gutyo tukaririmba ugutsinda muri Kristo Yesu. Uyu munsi amasomo y'uyu munsi ndetse n'ivanjiri ntagatifu biratwereka kandi biraduhishurira rwose ko Imana idukunda bitavugwa. Uyu munsi Kristo Yesu aje kutwereka kandi aje kutwibutsa ko bishoboka, ko natwe dushobora gutsinda sekibi n'imigambi ye yose. Birashoboka ko dushobora gutsinda umwanzi igihe cyose duhanganye nawe, tutabyigirisha ahubwo tukamusubiza dukoresha imbaraga z'ijambo rya Data uri mu ijuru. Nuko Yesu aramusubiza ati, igirayo sekibi, kuko handitswe ngo, uzaramye nyagasani Imana yawe, aba ari we uzakorera wenyine. Gukunda nyagasani Imana yawe, kandi akaba ari we ukorera wenyine. Ngiryo ibanga umukristo akwiye kwihambiraho mu bimushuka byose, mu bimugerageza byose, akibuka ko agomba kuramya nyagasani Imana yonyine, kandi akaba ariyo akorera. Ivanjiri y'umunsi ni ivanjiri nziza cyane, kandi ni ivanjiri rwose itubwira nta na kimwe iduhishe. Kristo Yesu ijambo rye riraduhumuriza, rikadukomeza, kandi rikatwigisha, rikadusobanurira gukomera
no kwizera Imana ubudacogora. Ibi bishuko bitatu Kristo Yesu yahuye nabyo, natwe dukunze guhura nabyo mu buzima bwacu bwa buri munsi, ariko turatsindwa kenshi na kenshi. Kristo Yesu aje kutwibutsa ko gutsinda bishoboka igihe cyose turi kumwe nawe, igihe cyose dukora byose tugaharanira byose mu nyungu no mu cyubahiro cya Data uri mu ijuru. Ubwo Shitani yegeraga Yesu ku gishuko cya mbere imushukisha guhindura amabuye mo imigati, Yesu yaramubwiye ati umuntu ntatungwa n'umugati gusa, ahubwo atungwa n'ijambo ryose rivuye mu kanwa k'Imana. Ese njye nawe, iyo duhuye n'ikigeragezo mu gihe cy'inzara cyangwa se igihe dushonje, twibuka ko umuntu adatungwa n'umugati gusa, ahubwo atungwa n'ijambo rivuye mu kanwa k'Imana. Iki gishuko cya mbere rero twese twahura nacyo kandi birumvikana, kuko igihe cyose umaze iminsi utarya, igihe cyose ushonje cyangwa se igihe cyose umubiri wawe ukeneye kurya, ni ikigeragezo dukunze guhura nacyo mu minsi yose. Kenshi na kenshi iyo umuntu yafashe umunsi wo kwiyiririza cyangwa kwiba kugira ngo gusonzesha umubiri we ariko kandi ahaze roho ye, kenshi na kenshi ni igishuko duhura nacyo. Ntabwo rero ari ibintu bitangaje kuba Sekibi yakugerageza igihe ushonje. Gusiba rero bimarira iki umukristu? Gusiba ni ikintu cyiza kidufasha kwinjira neza muri twe, gutyo tugaca bugufi imbere y'Imana. Gusiba bidufasha kumenya neza ko turi ibiremwa imbere y'umuremyi. Gusiba cyangwa se kwiyiririza bituma dusobanukirwa kandi tukarushaho kumenya agaciro k'Imana mu buzima bwacu, kuko byose niyo tubikesha. Ibyo dutunze, ibyo tubasha gusangira n'abandi, byose tubikesha Uhoraho umuremyi wa byose. Mu ntege nke zacu iyo tugeze mu bishuko, kenshi twitandukanya gute n'Imana? Dukora iki? Ese wamenya gute ko igishuko cyangwa se ikigeragezo kikuziye uhuye nacyo ari ikigeragezo gitagatifu cyangwa se ari ikigeragezo giturutse kuri Sekibi? Kenshi na kenshi iyo utibajije ibyo bibazo bibiri cyangwa se bitatu, ntabwo gutsinda biba byoroshye, kuko gutsinda umwanzi ni byiza kandi ni ngombwa kumenya aho aturutse. Ukavuga uti uyateye aturuka he? Igitero kigusatiriye giturutse he? Urakirwanya gute kandi urakora iki kugira ngo utsinde? Igisubizo rero utanga
ku gishuko kikugwiririye kikwereka aho ikigeragezo giturutse. Twabonye ko Yesu yabwiye Sekibi ati umuntu ntatungwa n'umugati gusa, ahubwo atungwa n'ijambo ryose rivuye mu kanwa k'Imana. Bivuze ngo icyo kigeragezo cyari giturutse kuri Sekibi koko, kuko igisubizo kije giturutse ku Mana, mu ijambo ry'Imana, mu mbaraga z'Imana. Igisubizo utanga mu gishuko cyangwa se ikigeragezo uhuye nacyo rero nicyo kikwereka inkomoko y'ikigeragezo cyangwa se inkomoko y'igishuko. Nta kindi wakoresha urwana cyangwa se wakwitabaza uretse ijambo ry'Imana, uretse imbaraga z'Imana, uretse intwaro za Data, arizo dusanga mu ijambo rye ritagatifu. Icyo gihe ureba neza kandi nanone, ese iki gishuko kirantandukanya n'Imana cyangwa iki gishuko kiranyegereza Imana? Rimwe na rimwe hari ibintu bitwegereza Imana kandi tubyita bibi. Icyo gihe rero ukoresha ingabire y'ubushishozi ukabanza kureba neza niba icyo kintu kigutandukanya n'Imana cyangwa kigushyira hafi n'Imana, kikwegereza Imana. Ntabwo biba byoroshye, ariko kandi nanone ku mukristo ufite ubushishozi, Kristo Yesu atweretse ko bishoboka kandi ni ukuri. Ntabwo yatubwira kwirinda icyaha ngo atwereke uburyo dukwiye kukirwanya azi ko tutabishobora. Birashoboka, ariko kugira ngo bishoboke ni uko duca bugufi, tukemera imbaraga nke zacu, tukemera kuyoborwa na Roho w'Imana, gutyo muri Kristo Yesu tugatsinda uko bwije n'uko bukeye. Nibyo, umuntu ntatungwa n'umugati gusa, ahubwo atungwa n'ijambo ryose rivuye mu kanwa k'Imana. Muri iki kigeragezo hahuriyemo byinshi bigerageza umubiri wacu buri munsi. Hakubiyemo byinshi bitugerageza, kuko kurya birakenewe, kandi kurya ni kimwe mu bintu by'ingenzi umubiri wacu wishimira. Aha rero mu bikenerwa by'ingenzi mu buzima bwacu kandi bishimisha umubiri wacu ndetse tugahimbarwa, ibyo kurya bibamo. Niyo mpamvu kenshi na kenshi Sekibi ariho adutegera. Kurya igihe twasibye, ukarya amasaha yagenywe atarangiye, cyangwa se ukarya ukima abandi, cyangwa se ukarya uhagira ukomanga ugakinga ngo ataza gucura akakurira ibiryo, ibyo byose bitwereka ko ibiryo birakenewe mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ariko kandi nanone twirinde ko ibiryo cyangwa se igifu cyacu cyangwa se inda zacu zatubera igishuko kidutandukanya n'Imana, igishuko gituma twemera kwiyunga na Sekibi kubera ibyo kurya. Kristo Yesu rero aratwibutsa ko umuntu adatungwa n'umugati gusa, ahubwo atungwa n'ijambo ryose rivuye mu kanwa k'Imana. Hanyuma turabona ikigeragezo cya kabiri. Nuko umushukanyi amujyana mu murwa mutagatifu, amuhagarika ku gasongero k'ingoro, maze aramubwira ati, niba uri umwana w'Imana ijugunye hasi, kuko handitswe ngo
izategeka abamarayika bayo kugusama kugira ngo udasitara ku ibuye. Murumva uwo mwanzi Sekibiti aje kugerageza Yesu. Ngenda azamuka rwose amushyira hejuru ku gasongero. Ku gasongero k'ingoro bivuze ngo ashaka ko Yesu yikuza akarenga akagera hejuru ku gasongero k'ingoro. Bivuze ngo aragira ngo Yesu yishyire hejuru byumvikane ko atambutse Imana. Kubera ko agasongero k'ingoro ntagatifu y'Imana nta wundi uri hejuru uretse Data usumba byose umuremyi wa byose. Aho rero Sekibi yaragambiriye ko Yesu yikuza. Aho nge nawe ntitujya twikuza tukumva ko turenze turi hejuru cyane twatambutse ibintu byose n'abantu bose. Agasongero k'ingoro bivuze ko uhagiye abashaka kujya hejuru y'Imana. Kwihimbaza, kwishyira hejuru y'Imana maze tukihindura Imana, gutyo tukareka gusenga Imana. Iyo bimaze kugenda gutyo nibwo usanga umuntu yihinduye Imana, akigira ikigirwamana, akihimbaza ubwe. Iyo twavuye mu bihe byo gusenga, umuntu aba yarangije kwihindura Imana, kumva ko Imana itabaho. Aho rero ni icyaha rwose gikomeye, kandi ni ukwitonda kugira ngo tutagwa muri uwo mutego. Kenshi na kenshi abantu bakunze kugwa mu mutego wo gukunda icyubahiro birenze, kumva ko uri hejuru ya byose. Oya, nta wundi uri hejuru ya byose uretse Data uri mu ijuru. Data umuremyi wa byose, usumba byose, ushobora byose, kandi ureba ahantu hose akaharebera icyarimwe. Yaba ku isi, yaba mu ijuru, ndetse no mu mitima yacu. Niwe wenyine ukwiriye guhora hejuru ya byose, kuko ari usumba byose. Yesu rero yaramusubije ati, handitswe kandi ngo ntuzagerageze Nyagasani Imana yawe. Aha iki gisubizo kimwe nk'icya mbere, Kristo Yesu nta kindi yishingikirijeho uretse ijambo rya Se uri mu ijuru. Ijambo ry'Imana isumba byose kandi ishobora byose. Kugerageza Nyagasani, kugerageza Imana yawe. Ese nge nawe ntidukunze kugerageza Imana mu nyungu zacu, cyangwa se tugira ngo tugushe abandi mu mitego? Reka uyu munsi tusabe ingabire yo gutsinda icyo gishuko, kandi ntihakagire n'umwe tukirohamo, ahubwo dushimishwe no gufashanya, gutyo buri wese afashe mugenzi we, twese tubashe gutsinda mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu. Gutsinda ikibi. Umukristo Sekibi ashaka kugusha mu bibi, asubiza ko Kristo Yesu yatsinze. Hanyuma ikigeragezo cya gatatu ngo umushukanyi yongera kumujyana ku musozi muremure, amwereka ingoro zose z'isi n'ubukire bwazo. Nuko aramubwira ati, ibyo byose nzabikugabira numpfukamira ukandamya. Yesu aramusubiza ati, igira yo Sekibi, kuko handitswe ngo uzaramye Nyagasani Imana yawe, aba ari we uzakorera wenyine. Gisubizo kije gisa n'ibya mbere, igisubizo kije gihamya
imbaraga z'Imana Data ndetse n'ububasha bwayo, igisubizo kije kibwira Sekibi ndetse ko adakwiye kugumaho kuko ari umushukanyi, ari umubi, ari ikibi, ari Sekibi Sekinyoma, nta mwanya afite hafi ya Yesu Kristu. Hoshi Sekibi, genda mvi ruhande. Kuri iki gishuko cya gatatu rero, Yesu yerekanye ububasha bwe, imbaraga ze, kandi yerekana ko ari we ufite ijambo, ijambo ryirukana Sekibi. Sekibi, genda. Ese nge nawe iyo duhuye n'ibishuko tugahura n'ibigeragezo byinshi bitujyana mu cyaha, twibuka kubwira Sekibi ngo genda mvi iruhande, nta bubasha umfiteho. Kristu wese rero igihe ahuye n'ibishuko, igihe ahuye n'ibintu byose bishobora kumutsitaza bikamutandukanya n'Imana, akamenya neza ko biturutse kwa Sekibi, ntagomba kugira ubwoba bwo kubwira Sekibi ati genda mvi iruhande, ndi umwana w'Imana, Kristu Yesu yarantsindiye, ndi mu bubasha bwe, genda mvi iruhande. Igihe cyose niyuka ukoresha imbaraga za Yesu, ukazikoresha wirukana ikibi kugira ngo utagwa mu cyaha, kugira ngo utitandukanya n'Imana, nta kabuza uzatsinda. Kristu Yesu ni urugero rwacu, Kristu Yesu ni umuvugizi wacu, Kristu Yesu ni we mbaraga zacu. Witinya, witinya, hamya uwo wemera, humura kandi uhumurize bose, kugira ngo buri wese witwa umukristu aheshe agaciro iryo zina ry'ubukristu, kandi abe itara rimurikira abatuye isi yose. Sekibi abwira Yesu ati numpfukamira ukandamya. Numpfukamira ukandamya, ndaguha ubutunzi bwose, biriya byose ureba ndabiguha. Nguwo umutego, icyubahiro n'ubutegetsi, ubutunzi, ubukire, kwikubira, kubona byinshi bya mirenge, gutunga ibirenze iby'abandi kandi tukabibategekamo. Ngicyo aho Sekibi ategera abantu muri iyi si, cyane cyane muri iyi minsi turimo. Abantu benshi bakunda icyubahiro, bagakunda n'ubutegetsi. Abantu benshi bakunda kwikubira iby'isi dutuye kugira ngo bereke abandi ko batunze ibya mirenge. Ubukire, ubutegetsi, cyangwa se icyubahiro n'ububasha. Nguwo umutego benshi mu bategetsi b'iyi si ndetse no mu bayobora amakiliziya n'insengero bagwamo. Ubutunzi, ubutegetsi, imbaraga, icyubahiro, gukoresha ububasha dufite. Sekibi ibi abikoresha kugira ngo atere umudugararo, atere amakimbirane, atere kwikanyiza, kwikubira n'ibindi bibi byinshi byugarije isi dutuye. Si benshi n'ibi barangamiye. Reka muvandimwe, niba nge nawe twari twishingikirije ubutunzi, byubahira ubutegetsi, gukandamiza abandi n'ibindi bibi byinshi nkabyo, dusaba Imana iduhe ingabire yo guca bugufi, kandi tumenye ko ibi byose tubona bizashira. Ibi byose tubona ni ubusa. Ejo ndi twabonye imitingito bugu cyaturukiya, hirya no hino turabona intambara, yewe na hafi yacu aho muri Kongo abantu barapfa umunsi ku munsi. Nyamaze kubera ko Sekibi baduhuma amaso, turakomeza tugahangayika, tukarwana, tukaryana, tukicanira mu by'isi bitubuza gukunda Imana no kwisanga, ndetse tugasanga iby'isi duhihibikanamo
birangira cyangwa se turangira dupfa tutabiriye. Ugasanga umuntu arahora ahangayitse arwana kugira ngo yambure abantu ibyabo. Ibyo turabibona no mu miryango myinshi, aho usanga abana bica ababyeyi babo, ababyeyi bakica abana babo. Ariko abana muri iki gihe basigaye bica ababyeyi babo kubera ubutunzi. Ugasanga abantu benshi barashwana, bashwanishijwe n'ibintu bidakwiye. Nshuti muvandimwe, iyi si ifite nyirayo, kandi kuri iyi si turacumbitse. Reka twe gukunda iby'isi bituma twica abandi. Reka twitandukanye n'ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma dushimishwa no kubaho twenyine, tukikubira byose kandi rwose tukabyikubira tutabasha no kubirya twenyine. Reka twitandukanye n'icyo gishuko cyo kwikubira ndetse no kwikunda by'agakabyo. Twabonye ukuntu ibintu bisenyuka mu isegonda imwe, nta n'amasegonda atanu byatwaye. Ariko muri iyi minsi turimo, twitandukanya n'Imana tugashaka iby'isi bihita, iby'isi bidafite umumaro. Kubitunga si bibi, ariko kubitunga tubikuye mu maboko ya Sekibi, tubikuye mu bibi no mu bugome, ni bibi. Niho kenshi usanga abantu batunze ariko bababaye birenze urugero. Reka uyu munsi dusabe Imana iturinde kwizirika no kwihambira ku by'isi bitubuza kuyisenga no kuyikorera uko bikwiye. Ijambo rya Yesu ntirihinduka, aduhaye intwaro tugomba gutsindisha Sekibi uko bwije n'uko bukeye. Ntitubikore ku bw'inyungu zacu, ahubwo tukabikora tukarwana mu rukundo rw'Imana, duharanira iteka icyubahiro cya Data usumba byose, umuremyi wa byose, we ufite ububasha mu ijuru no ku isi. Kristo Yesu ni njye nawe yaziye, yaje kugira ngo natwe dutsinde, gutyo tuzagire umwanya mu bugingo buhoraho. Kubera iki wapfukamira umuntu kugira ngo aguhe ibintu? Kubera iki wapfukamira umuntu ikiremwa nkawe? Kandi umuremyi wa byose yararemye byose akabiguha ububasha. Zahabu na feza byose ni ibyawe, nta mpamvu yo gupfukamira umuntu kugira ngo abiguhe. Byose biri mu biganza byawe, byose warabihawe, kandi byose ubifiteho ububasha. Niyo mpamvu ukwiye kwicisha bugufi imbere y'umuremyi wa byose, Imana yawe, umubyeyi wawe. Guca bugufi imbere ya Data biduha guhora iteka tunezerewe kandi dushimira Data waduhaye kuba abana be muri Kristo Yesu. Ibigeragezo by'ubuzima duhura nabyo ntabwo tuba turi twenyine. Igihe cyose uri kumwe n'Imana, kandi igihe cyose hari abamarayika bari hafi yawe. Nk'uko tubibonye mu Ivanjili ntagatifu ngo ni uko marayika aramwegera aramuhereza. Hari abamarayika iruhande rwawe bashinzwe kugufasha. Hari abamarayika iruhande rwawe bashinzwe kuguhumuriza, kugukomeza, ndetse marayika murinzi wawe kugira inama kenshi. Niyo mpamvu muri iki gihe cy'igisibo dusenge cyane, twicuze, twigomwe, kandi dusaba imbabazi abo twakoshereje, tubabarire abadukoshereje, gutyo twese tuzamuke twerekeza umusozi mutagatifu, mutagatifu w'ibyishimo bya Pasika. Imana yaguhushyemo umwuka wayo maze ukagira ubuzima, ukabaho uri muzima,
irinde kurya icyo yakubujije. Bishatse kuvuga, irinde kurenga ku mategeko y'Imana, irinde gukora icyaha. Maze muri iyi minsi 40 yo kwitagatifuza no kwicisha bugufi no kwibuka neza abo turi bo by'ukuri, tubonereho gusingiza Data, tumurata, tumushimira kandi tumuhesha ikuzo mu batamuzi no mu batamwemera. Hamwe n'uyu muririmbyi wa Zaburi, natwe dutinyuke kuririmba tuti, Mana yanjye, ngirira imbabazi ukurikije ineza yawe. Kubera impuhwe zawe nyinshi, umpanagureho ibyaha byanjye. Nyuhagiraho wese ibicumuro byanjye, maze unkize icyaha nakoze. Imana idukize ibyaha twakoze, maze muri iki gihe cy'igisibo tuyibere abana beza, abana bumvira umubyeyi, abana bakora ugushaka k'umubyeyi. Reka rero dushimire Imana kandi dukomeze dutege amatwi ijambo ryayo, tumenye neza ko Kristo Yesu yatsinze kandi ari twe yagiriraga, kubera urukundo adukunda. Kubera urukundo rwa Kristo, icyaha nta bubasha kikidufiteho. Ariko nanone tuributswa kandi turahamagarirwa kucyanga burundu, kugira ngo duheshe agaciro n'icyubahiro amaraso n'umubiri bya Yesu Kristo watwitangiye. Ngaha rero uyu munsi dukomeze dusabirane kandi twange icyaha n'igisa nacyo. Twange icyaha n'igisa nacyo. Maze igihe cyose aho turi hose tunezezwe no kuvuga tuti, igira yose kibi, kuko handitswe ngo uzaramye Nyagasani Imana yawe, abe ari we uzakorera wenyine. Ibikorwa byacu tubikore muri Nyagasani kandi tubikorere Nyagasani. Mukomeze mugire igisibo cyiza. Imana ibahe umugisha kandi bahozeho ineza yayo. Dukomeze dusabirane bamwe ku bandi. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Yesu ndakwizera. Yesu ndakwizera. Yesu ndakwizera. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urajye udusabira twese abaguhungiyeho. Mubyeyi wababaye kandi utagira inenge y'icyaha, urajye udusabira twese abakwisunga. Yozefu Mutagatifu, udusabire. Mbabarira Nyagasani nagucumuyeho, mbabarira unyuhagire mpinduke mushya. Ngaha ndaje nciye bugufi imbere yawe ngo nkurangamire, ndi hano nguteze amatwi Nyagasani ngirira ibambe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.